uri mu rukundo niba uri mu rukundo nuwo ngiye kuganira nawe nonaha ndashaka gusuzuma niba urukundo urimo ari urukundo nyarukundo koko kuko umuntu wanjye reka nkubwire ngo ushobora kuba uri mu rukundo uyu munsi n'umuntu ariko utagukunda ufite ikindi kintu ariko kitari urukundo nicyo ngiye kugusobanurira hanyuma nawe ushobora kuba wibwira ko umukunda nyamara utamukunda igira hino rero nguhaye amasegonda atanu yo gusesengura sesengura wibaza impamvu kanaka mukunda n'umukunda ese umukundira iki sesengura gishake umukundira iki 1 2 3 4 5 wamaze kugitekerezaho wakibonye icyo umukundira okay twagiye reka nkubwire ikintu cya mbere niba ukundira umuntu kashize uri mu rukundo n'umuntu afite kashi izo musabye zose araziguha mujya mu bintu murasohoka kugurira ibintu kugurira ibindi urukundo ruraryoshye niba ukundira umuntu kashize wowe uri mu nyungu ntabwo uri mu rukundo uri mu nyungu urishakira inyungu ntabwo ukunda uyu muntu hanyuma wowe ukundana n'umuntu ariko umukundira kwa gukunda ufite yaragukunzura bibona aragendera gukunda pe arapfarashira bigeze aho uravuga uti ariko ntago nakwitesha umuntu nkunda hanyuma uravuga uti ngiye ngiye gukundana n'uyu muntu kuko ankunda niba ukundira umuntu kwa gukunda ntabwo uwo mukunda umufite impuhwe wowe rero umuntu mukundana asa neza araseka amasara agaseseka afite housing n'igisabo you know umukundira uko ateye umukundira uko asa ibyo ngibyo nibyo umukundira reka nkubwire uyu muntu yaragusajije imiterere ye yaragusajije ntabwo ari urukundo umufitiye ahubwo wasajijwe n'imiterere ye wowe rero umuntu mukundana afite umutima mwiza agira neza ntashobora guca ku muntu ushonje ntashobora guca ibintu akora biragutangaza actually nyina aragutangaza uramwadimira ariko ntabwo umukunda imyitwarire ye ituma umwishimira uramwishimira aragutangaza ariko ntabwo umukunda wowe rero wakomeje gutekereza ukomeza gutekereza ikintu umukundira ariko byagucanze urimo uragishaka ukakibura ukavuga se mukundira iki ako ubundi umukundira iki ko n'ubundi hari igihe mbona afite n'amahane ese ubundi ko mbona adasa neza cyane ubundi asundi ko numva se ko numva nta mureka se ariko se ikintu umukundira ni wagishatse wakibuze niba byagucanze ikintu umukundira wagishatse wakibuze wowe uramukunda wowe uramukunda ubundi urukundo nyarukundo n'urukundo rutagira ikintu rutangiriyeho n'urukundo ugira ngaho umuntu akabuye kubaza ati kanaka umukundira iki ukagishaka ukakibura yakubwira ngo agira amahane ukavuga uti yamaze yakubwira ngo asa nabi ukavuga uti I don't care yakubwira ngo ibintu byose you don't care icy'ingenzi ni kimwe wiyumva mu rukundo uramukunda kandi utari kumwe nawe ntabwo ubuzima bwaba bubi